Jize na mwiruko nga mwenye kwa anamvuze na anaguchi. Njina ni icho... Nguyisi. Ngara mvuze. Nguyisi. Ayari, vwakubu mwitu zisibu. Ngunifa. Ugoze ni ndo wabivuze? Tugere nk'umuntu nayisibi ya urugero. Rwa Ruganda nyine rurimo umwa ni yago. Nukubeshe. Ni yago. Ni yago. Yago yaramvuze ndayisiba. Namaga umuntu bita Moses. Moses mwakora. Uyu w'Imfaransa. Uyu mwakora. Moses iradukunda. Wa wundi yafungishije. Wa wundi wigeze gufungisha. Ni n'umugome. No. Ndamubwiye ati mubwira situation y'ukuntu imeze ndamubwiye ati nkuri ibi nibi. Maniga arambwa ati tega imodoka ndakutega uze Kigali ubwo icyo gemva mu ruhango ndaza Kigali nkigera Nyabugogo rasta kuraho telefone ngo batagendera mu sugo tugiye kuyabara ubwo twasanga atera kanseri koko ano yagenda mozi akanya se umuntu akavuga amabati nawe kwasereka mbabazi ari ukubika ifoto y'ibiryo byiza wariye byatekeye ahantu heza nko muri The Green Lounge ari no kumara parufe ntujugunya amacupa ikibi ni iki amacupa yabahari mubwiza ukuri afuni nta mubyo don't choose live ndeka twakira abandi batumirwa bageze hano Peter uri kumva umuhungu se buriya afite amatama angana atya ni mato yarariye we none se amafaranga ni meza none se atarya se Eh? Ara ngeni bwo kabaka. Ku kungana burya. Hey. Ah! Eh, uraporeza wa mugabo. Ambonye. Ni mitoto none. Eh? Ni fresh. Umeze gute? Ajajaja, mungu arasa neza Peter. Kira nicyo bita imyaka kabisa. Akuntu bimeze nakuntu bimeze. Nta kigenda. Eba nta kigenda, yebiri kugenda. Reka reka. Watwishwe numwe. Watwishwe numwe. Mutegera hamwe. Watwishwe numwe. Burozi buri ku. Seta yabo uyu munsi byanze. Seta yanyu bahehe. Seta yanyu bahehe. Mutegera hamwe. Mutegera nyine. Seta. Mwese niba byanze bivuze ngo mutegera hamwe. Byaremye ibisa. Seta se bayitegeraho. Byaremye ibisa. Ruva nkatwe twize ibintu by'ubugaga, tuba tuzi ko iseta bayibagiraho. Oya. Oya. Banayihigiraho. Woya. Erega nuri kubaga nabo bari guhiga. Eh. Budari n'ikindi kiboro abantu babaye mu byaro sinzi niba bakizi banikagaho ibintu by'imyumbati. Bakashyiraho n'ibintu ariko ni imyumbati bashyiragaho bamaze kuyano. Acyo bakita iseta nti bakita iseta. Igitanda, se babyitaga ibitandara. Ubwo bitegwa nuko iwanyu bakita wenda. Cyo kuyanikaho se? Eh. Ariko twebwe iwacu ntabwo twakigiraga ubwo nk'ubwo nyine mwe mwanika gaheze twanika iki imyumbati anika bayiryaga yavaga mu murima bayibabaye ariko uyu nguyu arasa naho tuziranye cyane nge njya mbona abantu hano wenda ubwo ni ukwibeshya atari kukubona nk'umustari ahubwo kuba tuziranye ubwo nibyo oya ndabaza ndimo nta hantu twaba tuziranye kera ubwo ni uko nyine ujya ku DJ ahantu henshi kandi mpagera kwese ukaba ujya ujya mu kabari cyane ukanywa iki njyewe se amazi na ji ndakunda cyane amazi na ji iyo mu banyarwanda hashobora kumererwa nabi ji zabuze yo mu gakombe mbere cyane ayimama cyakora yesi agira neza ukuri kibana turahuye iki nayo agambabara rwose ku mbuga nkoranyambaga mwazitigishije koko oya gusa natwe se tuje kuri lisite y'abantu bakora ibyo bintu byo gutigisa imbuga nkoranyambaga mutigisa ibintu byiza akora bikagera kure aba yazitigishije imana ishimwe ubwo nibyo imana ishimwe mwebwe mwari muzi ko mutigisa iki sahani isahani ni iki wowe isahani ubivuze byakumvikana nawe zitigisa isahani Nayo ndabigerageza ndabigerageza mbeshya ngo uri umusitari reba abahungu ukuntu bambaye urimo uragereranya muhoza n'inde mbeshya kabisa Melody siyaje yakabije ngo yakoresheje ngo ngafite ngo ikiboro kirenze Melody se ntabwo wabonye byo ndi yabara byaritseho Bruce Melody hano mu gatuza ya izantusho se Melody yabigereranye ntimubigereranye ubwo nawe ashaka avuga ko amabati atera kanseri mabati se avuye ni umuteto
Yaba ari gutete. Abatetu. Atatera. Murekane n'abana babatetse. Nute, nabo bibate ntirya gutera. Akakanya, akakanya aravuze ngo amabatatera kansi. Imyaka itandatu yagendera uyafite ibiki byose n'iki n'iki. Mabatagendera mu sugo tugiye kuyabara ubwo twasanga atera kanseri koko. Ano yagenda muzi. Akakanya se umuntu akavuga amabati nawe. Ara abantu bagakunje kureba amabati bakanayuba. N'umusaza na uramubeshye. Nawe arabizi, uramubeshye, uramubeshye. Yavuze ngo iki? Yaguze igisheme cy'abantu. Yavuze ngo iki? Aratinyuka. Ati no fake shit. Amabati atera kanseri. No fake shit. Barakabye ubwo ari ubi ayagenderamo uzaba ngo wabagaga ubagakanyara yitakanye ngo baradesigninga bari gushira hisi badesigninga igize mu buryo bwabaza habo taneranya n'abakire mfite ubuzima buke ariko abantu abizi neza ngo ni umukunzi w'amabati cyane twakize kanagiye n'uruganda ahubwo w'amabati so wagenderamo ukayicaramo ugahumeka nyabuna twajimije wiyujya babita buri kano na buri nguni ahubwo kabisa bameze neza ikigali ubundi ibintu by'amagroupe byari bigoye kugeza ubwo buri kano na buri nguni barambaye Mwese dufata umwanzuro. Ubwo barambanye kandi. Sese barambanye. Turambanye mu biki? Muri kumwe mu mukora. Barambanye kandi. Ubwo ni boys ko ariyo nziheruka kuririmba ngo twari kuzarambana. Ubwo barambanye bate? Eh nabivuze. Nabivuze nubwo ntago. Oya, oya, oya ariko nubundi ibintu bigomba kuba bikujya bikanarimuzwa. Ntago ntago ari ngombwa ngo bigumeze. Kareka. Na piskwe yari ari piskwe yari abavandimwe baratandukanye ibyo ntaga ari piskwe bafite amagurane ari abavandimwe no bava mu ndi mu munsi umwe ari impanga ari impanga kuburyo namwe mu mwicaye muzatandukanye eh cyane nge ni ibintu tube twicaye tunabije bose azajya nujijisha akarira nkaho yatuze mwari vuba cyane vuba cyane none mwaretse gutinza destin yanyu mugatandukana hakiri kare ubu ikibazo cyo se gutandukana cyo se gutandukana ahubwo mutandukanye ugeze kuki aho ngaho n'usubwa ntibyarangiye hari ikindi kintu ushaka kugeraho ngize mfite barabase ayibati uryambaye warigeye uya ntago nshaka urashaka ibati n'ubuganye ngo bave ku mabati hari cyara kenyereye munyarwanda hari cyara afite nanjye ari ni wa wundi nyine bajya bavuga mu cyarwanda ngo ukize ubwo bakubitira abandi nanjye ngira hano mvuga ati no fake shit Chato zatandukana kabisa. Uravuga kuzageraho bivuga cyangwa kuzageraho nyine utandukana na fiction. Ningeraho mbivuga naye hari umuntu uvuga afite icyo avugiraho. No se ngiye mbese. Ariko sugo kuburyo nawe nta kintu ufite cyo kuvugiraho. Reba drip drippings. Reba ibintu wambaye. Ibi barabikodesha. Kuburyo se namwe mukodesha? Sa amafaranga se arubwo bikodesha ubuntu. Eh urakoze cyane. Ibi barabikodesha nimugira ikibazo. Barabikodesha kandi. Bita wewe kutajya ukodeshereza wakye. Ukodeshereza se kinge ubone ni kodeshereza kindi bo. Wabone ni umwanya wo kwamamaza. Babu profi muvuga yakoze akazi cisha moshot komasho break bare komasho break komasho break reka twamaze muri DD studio niho wakura amafoto meza cyane hano mu mugi ukumva buri kano na buri nguni uravuze ngo nawe akwambitse amafoto meza urumva aragera ahubwo namafoto nabwo umva ko ari foto nereye kubambira neri inkuru urumva amafoto meza ni muri DD studio mu mugi muri etage kwa ndamaje muri etage ya mbere abantu hari umuniga wanje hariwe mu ruhango Eh oya wamu wamu ruhango yitwa nde mpeti yitwa kuri uraza kumunyereka ndebe arahari mpabuzi ba boss neza cyane oya boss ba boss wawe numupeti azumupeti mpeti basigaye bashira abantu oya boss wa did the studio ndamuzi eh amazina yenda mfite na nimero ye nyikubwire eh yimbwire ni 078 51 71 39 twabazaniye amafoto meza kera n'amavideo n'amavideo noneho mafite ukuntu bakora private shoot akagusanga mu rugo cyangwa mukajya na hehe ushobora kwifotoreza nko kuri muhazi eh ejo bundi umuntu yanjyanye ahantu muri resitora angurira ibiryo ndabireba ndavuga nti ibi biryo mba mbifotoye ngomba kubibika mu rwibutso mba ndabifotoye njyana ifoto barayimprintingira bayishyira muri cadre ibiryo bya mbere byandyohe nabimanitse mu rugo iwanjye ngize ngo warabiranzitse ni foto iyo umuntu aje ndamubwira nti ibi biryo ni njyana
Ninja wabiriye. Ati se nihe babitetse nti muri Green Lodge. Nsubije nyuma mu mateka rutipe twabanye ngeze Kigali. Noneho akaba yarakoraga ku mafaranga gakera bize umuntu abari muri hasu. Akikura nk'inzoga wenda ihenze. Yayinywa icupa akarishyira ku musego ngo yemeze abantu. Ngo nango umwana arajya ngo asange ngo yarabwe. Na Peter nawe arafotora uturyo. Abandi we na mayoga nahenze ko n'uturyo. Ariko sereka mbabazi. Ari ukubika ifoto y'ibiryo byiza wariye. Byatekewe ahantu heza nko muri The Green Lodge. Ari no kumara parufe ntujugunya amacupa. Ikibi ni iki? Amacupa y'abahari. Mubwiza ukuri. Afuni nta mujyo. Nanze kubigereranya na za boro za Kinici. Ndavuga ni nyine televiziyo we nuko ari no kwihangara. Ariko se ubu no kuri chama wiceke. Ubu no kuri televiziyo wahavugira iby'uru Ruganda. Ariko abantu bamaze kubimenya. Kandi rurimo umwanda. Ahubwo na aba baniga twaje batatoranda tango batubwire wagwane. Harimo ibisuma mwana wama. Agakomana. Umugabo. Ariko ibisuma bikwereka hantu harimo umufungo. Ahubyeme urafite Peter. Amafaranga. Nabura guti note y'igihumbi habakuri mu muryango. Cidorara ariko pita muzima. Cidorara guti note rwane. Ye, no ufite amafaranga. Wenda sinzi niba amado. Ayarenza ntago ufite miliyoni imwe. Ee na yurase y'amazimbabwe. Amazimbabwe se guru mugati. Namwe mundera abantu turi kumwe. Abantu mwaje musa. Niba tangiye kuyita amazimbabwe. Wamaye. Wamaye. Amaso bonte bumufungwa ntibibera ireba ngico kiboro ki. Si byo abantu bajya mu cyogajo. Kano nakavuze ho haro. Sindi nakagaruke. Urabikode. Cyangwa ajya ngo mbonereho na mama. Nokubona wabikunda. Biduharira ibintu byo kwa mama. Ndakwiye. Kano singagaruka ho kabisa. Biduharira. Ibyo bintu twa ni mwara bitwigishije tudatwishara tubyambare tubitanga. Kanya na nayanduje kabisa. Ubwo ayo kwihanagura ntago yongeraho. Kwihanaguza ahubwo ari giye kugura ku ntege cyangwa okereka tubashimira ikintu kimwe niba mwana kodesheje mwahisemo neza cyakabese murakoze cyane ko hari umuntu ugenda akanirirwa yo ukabona yazanye ibyamvagara twagerageje nako tutagize oya murasa neza kabisa mana ishimwe kabisa murasa neza kabisa yego ibintu noneho mukora mwebwe mubona biri kujya ku ruherwega bano bari kubyakira ariko babanza bakadukoreramo nk'akantu kamwe nubundi hari buri mwe rigeze kumva ya Filipitus na yago yose harya barajyana cyangwa buri wese afite iyo niyo muvandimwe ahende umutanza ni utete neza abahindanya bakabaraje ya no muvandimwe twabasize mu rugo Uyu numuvandimwe n'abakorerabyuma bamwita buri di Scravier. Eh ni umuntu umukorana ntago ari mwe. Mudutema gastori kamwe nta babo. Ngani yako byabura. Amukore mu nguni no kuri buri kantu munye. Tubatima. Kira kantu munda hari inkuru ziri ku trendinga muri iminsi. Nk'urugero Kigali Universe giye gufungura. Ibyo we bimbwira nabo nabo. Universe se nibiki itumari iki usaba kire baravuga nanye nza mvuge imbya Kigali Universe aka kanye se mupfuye Kigali Universe ariko sabana bari mu kizura amafaranga abaye ariye ni tele mvuge ngo za Kigali Universe muramenye ubwo nibyo nubundi aho birarangiye muradute amakahere ikintu nabatamo nacyo urumva aka kanya cyo kuragona nakuririmbira nakuririmbira umuntu yakuririmbira njaba byiza kurushaho bitwaye iki ngabatemo keshi ni nziza koko zingaruye ibyuki bya nkatiraga ubunde cembe gitondo ndacemba kuro umukongo uyu ndiye ndahagarika wow phone ni mfa kugutwi badimbo ndakatira no makuci ndege mubona zikaraga sweet na keshi ufite zira kunera fo ibi byambayeho ibici imihanda ziranyaga fo zandibaga indishye gihagararo ngo sinkundo tuniga tureshya gutyo keshi ubuzaraje family turabresinga juri turaciringa na biri yawe nayibyimba ubu narasubijwe nubagije ukuntu mwandaburije ubu mwangarukiye gusa nage sinyibakeneye bici mvira hana sanzu ugenzwa niraha if you can't love me now please don't love me later yari ngiye wow wanze guha time time uyiheri byo bisaza bigukoma keshi yeah yari ngiye wanze guha uyiteza yo madajya dasiramuye
nuko nuko byatangiye nimbe ni uba warizanye baba barakuririmbye munari mwaririmbiraga nde wabizanye mwaririmbiraga petero abatukuriki ariko jori muvuze ni uwe ni mutese jori ara amavuta namavuta eh kabisa Achana mafuta kabisa. Mujya muyakoresha. Na ubundi facture ya mutesi. Kandi nashaka kunteranya. Urumva ushaka ko urumva ushaka ko uzako byikorera. Oya. Akakanye. Akakanye. Pita unyanga gutyo. Oya rago ragute. Yero mvise muvuga jori ngo facture. Witsaho. Winteranya. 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 Icheche. Oya winteranya kabisa. Kandi umwana winteranya. Yego bisa nkaho mu bintu muvuga buri kenshi muvuga yuko mwaje abantu batabyumva ariko nibura bari kugenda babyumva nasa umunyamakuru mu Rwanda utabize oya nubwo gye batabyumva ubu nsigaye mfite impamvu yo kubikora mbere narwanaga nabye wenda bavuga ati nisa gihore umuntu anasa nabi uretse ko nubwo wenda umuntu atarasa neza mwo gakeya ariko asa nabi kwishyura inzara insazi ubaka kanya rwose umuntu ufite gahunda yo kunanca intege nyine ubu ngubu nyine byanamugora cyane ariko kuza batabyumva byo byabayeho byabayeho ni ibintu bizi ni ibintu bigaragara ko twe twenyine none nangwendo ngumve ngo twakiriye iteka n'ibiki twe twenyine ahubwo twe style yacu nuko tuba twumva nyine twakiririmbira nyine cyangwa twakivugira ku bintu biri aho ngaho uko tubibona nyine uko tubyumva tukabivuga tutabivuze ngo uyu nguyu atabibona ngo uyu nguyu ngabibona ute gukunga se wanzanye ni ukuvuga ngo ngiye nkavuga nyine iby'ibindimo nkabisohora ko mbyumva urumva ariko nanone muri case ya comedy atari byo kuvuga ngo ndashaka kubifinga cyangwa ndashaka kwemeza umuntu case ya comedy kujya abantu niteteninga abantu bishime ese ubundi hari umuntu ugomba ndubufasha hari umuntu ugomba ndubufasha iyo bamukize muri iyo case yo gutanga ubufasha aba bugomba kubutanga ko nyine aho ngaho hari hakenewe yuko nyine uhakoresha nk'uko hari apana gushaka kuhakoresha mu nyungu zawe bwite wenda n'utundi tubifu ushobora kuhagira n'undi muntu ku mpande gutya na gutya se wabwiye Peter Babura muhora iki ahubwo ndi kubwira bose ari Peter sa hi babu ari Peter na babu mwaza yamunyamamariza ibitaramo byanjye si ugufasha mukayamushyiraho n'indirimbo zanjye ndabikwemereye ndabikwemereye mwari mwarabujijwe niki kuki mutatu zamura nuko utabidusabye kandi twe twarabisabaga rega twarabisabye barabitwima arahantu ntabwo tuharyama ari umuvani w'ibyo bivuga bene wanyu ni njye ukunda kubivuga ariko ko ntaharyama oya na bene wanyu bene wanyu ni genge ni genge ko kuhagera kuhagera brother kuhagera bari insazi kataharyamara nashatse ngo ndebe ahantu mwanteje imbere ubu niho ndimo ndashaka ariko agira udukoryo twinshi yakagarutsemo abura miliyoni yo guha umugore wa Jay Polly hariho amafaranga ko ari menshi urayatanze se yatanze se ariyo amafaranga ari pita agomba gukwata yari the choice ni the choice nyine ubwo mwese ubwo turababonye turabafasha ariko twabaye dutanze make nta kibazo make yakarimwemeye miliyoni buri instrument hariyo bamwe mwavuze ko muzayatanga ryari twe ntagiye bigeze batubwira none ubwo kuki bavuga ko byabananiye ikibazo byarabaje bavuge ngo ariko nge nkurikiranye amakuru yanjye neza hari ukuntu umuntu yavuga ati ndabona momo yanjye atariho neza ari kuri banke mu gitondo rwose ariko se umuntu aratinyuka akavuga ngo banke ngo zirafunze ngo nabuze uko ntanga miliyoni akarengaho ngaho pe akanagenda abagaragaza u Rwanda nabi none uranabyishe ngo dicoyisi yose yiteranyije ibuze miliyoni ntabwo yitanga umva abanyarwanda mutera inkunga dicoyisi ibona amafaranga miliyoni namwe bashinwa rwose tubashyizeho mbafashije kubavugira kuri televiziyo kugira ngo babafashe namwe abanyarwanda murebe ikintu mukora abanyarwanda turi kumwe mushaka ikintu abanyarwanda turi kumwe umva nisa nitu uradufasha iki hasigaye sensa tuzamazimbabwe yayinda ajya mu Rwanda Niyo twakoraga iyo twakoraga uvugizi kwebwe nawe dufite ariko dufite uvugizi none yemeye miliyoni y'amanyarwanda kandi afite amazimbabwe why mutubeshya abanyarwanda
ariko abanyarwanda twababeshye kuva kera n'ubu turakomeje. Ah, mani zaba han. Turakomeje. Gahunda yo kubeshya n'izindi bagaragara. Ariko se sengsa yose aracyari ikibazo. Sengsa. Nanje niba rejo niba ukwemera rejo sejo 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 zayambaza nanje zayambaza babo ejo zayambaza senyisa aho pose ko numva ushaka kuvuga amafaranga make usa kunyisuzugurishwa wagize dutanu ko utumiriyo ariko bivuga ko mwifotoje ngo bari fotoje cyane bashaka gufatira foto mu kugira ngo binagaragaye ko hari igikorwa bakoze ariko batanagikoze cyangwa ko duhari banamenye ko twahageze ku muri nabana bezerega sinza hano nabyumvishije nibyo koko se ariko nange mungu ariko pitere kamubwire ko tuzapfarume unungu yakakanyu kambwira ati muri abantu gurutya gurutya ngo gira icyo wemera imbere y'abafana abanzi abantu baranzi barankunze uri kanwa barakenye se niyo neshanu wowe avugaga ati wabidukoreze ko nubu bakurikiye bari wabafana kandi nayemeye oyemerende urabona yuko yambwiye ko aburasenye ishuzazo yafaye yamaki oh yanusha kugira amadorari yose akakanyi banyenesha babuzajya he ubwo nzajya he nzagusanga he hatya nimero yangira yigira uze kumpamagara si transfer isa ari bindi bindi cyose kugisengera ne icyo ngicyo cyo cyagira urumva banke zirafunze ugako kake bavuga banke zo zizafunze banke zirafunze urabura ari ku cyumweru nako muri banke n'ijoro buri je ikibazo se ari kwejo umuntu yajya gukuramo ibyo yashyizemo ubwo ngubwo nta kibazo aka kanishaze kuko nta kintu yashyizemo birazigamye azo ushaka kugaragazana uyu muntu ibyo barayifungira bitazigamye bibafungira n'iki kibazo bazapfuga Ni buzanye. Mbe bakugaragaza na. Babu bamunumye. Nyina kubwiteje uzaza ufate senyi sami. Yego. Niba ari nandi ushaka kumbwira nyungireho. Oya ara. Akaganya banki mu buryo. Moto ushaka. Naya moto izabuza. Naya moto. Moto. Ugenda moto se cyagenda moto. Ayo tanabaye ngari. Ugiye gukora iyo. Ubuzuye n'ibisambo bikayakwamba. Ndatuma bakire bisubira. Se kuri moto ibisambo niho bifatira abantu gusa. Moto kweli? Ubu dupfa moto? Ngonje napfa nawe moto. Motema. Icyo ngicyo ntugisenge. Icyo ubwo twakirangije cyangwa ubu wakurikiyeho reka mbibarize gatoya. Mufite experience yo kuza mu bintu abantu batabumva ariko mugahatana paka bigeza aho. Ariko ni ibiki baje mbundi ko akomeje kubitsinda nka hari ubujura cyangwa ubucuruzi bw'urumogi. Showbiz. Bajemo. Babayishimo abantu batabumva. Nase ibyo turimo ntago ubizi Peter. Ibyo turimo ntago ubizi. Oya ari yakomeje kuyavuga ibintu. Naje mu bintu ngo ibintu. Abantu bahita babyumva. Urukumva. Ibyo turimo. Turabikomeje byose. Yo turimo. Turavuga ibintu babahungu bajemo abantu bataje mu nibiki. Amaye oda. None se kubera iki mutabyumvaga? Ahubwo kuki utabafashije? Ngiye se mbafasha bigeze babinsaba. Ko nange ariko bancubije. Nange ariko bancubije. Yazemo binsaba. Muri kumushinza ko atabafashije mutana musabye. Icya mbere mwambwiye ko mwanze kumfasha kuko ntabibasabye. Mwigezemo binsaba. Yego. Yego. Urabimusabye? Baburetse ariko baburetse. Ibyo ngibyo reka nkubwire mbigusubize. Urumva? Niba ukorana n'umuntu n'umwaka ubufasha. Akambwira ati icyo kiganiro cyawe zindi si birakunda. Ni ngombwa ngo guhinda ikenge kubaza n'undi kandi n'ubundi uri hari ubamanze kumira. Ubwo wabajije mugenzi wanjye. Ubwo akababuse. Ahubwo se. Reka ngwe story. Story. Hari umuvandimwe. Urebe inyuma se nkaho hari icyo washyize. Araho ngaho inyuma mu nyamaguru. Urumva njye nari ndi iwacu. Ubwo urumva ibi bintu ubu byiyumvamo mani imana iraryana. Noneho. Ufite impano se? Ufite impano. Ubu niyo ntawaba ko ntayo mfite bintu nzi ntayo. Kujya ari wowe wamuca intege amaze kuririmba hano. Wakamaje iyi. Kandi yo kuririmba nayibonye. Uyu we ni mubyo rekana n'uyu. Rekana n'uyu. Urumva. Nahamagaye umuntu bita Moses. Moses mwakoranye. Uri w'Imfaransa. Uyu mwakoranye. Moya iradukunda. Wa wundi yafungishije? Wa wundi wigeze gufungisha. Ni n'umugome. Noneho ndamubwira ati mubwira situasiyo y'ukuntu imeze ndamubwira ati nkuri ibi n'ibi n'ibi n'ibi. Manigara arambwira ati tega imodoka. Ndakutega. Uze Kigali. Ubwo icyo gihe mva mu Ruhango. Ndaza Kigali. Nkigera Nyabugogo rasta kuraho telefone. Ibyo ntibyarangiye ngiye narateze ndabaririza ndavuga ntimukorera icyo gihe mwari mukiye gukora hari ahantu uzamuka igikondo hehe ni igikondo kwa Rujugiro
njayo ndategereza mana ababebe bari baharugurumva cyo giye umuntu abanasa nabi bimeze nabi bambwaga ngo busotse hanze ngo mutegerereze hanze rasta nabwo nkiza arambwaga ngo hano ntagariho bandebera bronda soho kandi ata kigali nta muntu numwe mpazi urumva mana ngenda ndara hanze ndara hanze ndaragoza mu bajama nabibwiye irene Ile naravuga ati umuvandimwe se iki ni iki urumva ni nkuko narega wowe nkamuregera n'uzu kuregera ngo bro twarana n'icyo mani ibintu byaratunaje ubwire ne se yavuze ngo cy'umuntu ufasha abana ba gospel nawe nacyo ufasha urumva yavuga iki eh yavuze ati murebe bifashe izo mikoro nawe ko yarazifite nawe izo mikoro yashobora kuguhereza mu gakora aha ubundi none agakata kabano baniga bakora kuri zino za YouTube ura mutelefone kamvuga ati mfite impano ibyo kibivuga rwose ahitana gukupa fast kuki mukunda amafaranga cyane ariko sa n'umpamagara bigarukeho sa n'umpamagara umbimbwire wabo gane tugira camo sa aho bwira cyacamo yakose yigeze camo cyaza basekete hari nige nigeze guhamagara Steve hano n'ubundi Steve hano ubwo ruhamagaye nari impamagaye na none ni ubwo nitabwiye na reception ya hano meri bahose Mani cyoje sinzi umuntu nari mamagaye ariko nge nahamagaye hano kigena naso akaririmbo bita ngofero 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 wundo we wumvaga mana mama yumvaga iki se bro yumvaga iki gusa nyine rekane aya arafuza kanu yumvaga wowe indirimbo yitwa ngofero wowe wumva urumva ya eh oya kwahamagaye umuntu umubwira ngo mfite ingo indirimbo nazo yitwa ngofero ukuntu ufite n'icyo bahiro cyinshi cyane ukavuga n'amazina atari y'ubuhanzi kugira ngo nyine yumve yuko utari wimanika nitwa kanaka ntago waza umubwira ngo nitwa skizi atavuga ati wowe utangiye no kubyimba izina rya turakuzi wowe KGB wapi ngo ni umpamagaye umubwira amazina yawe so usaba atayamazina y'ubugegera ntawe atayamazina atavuga amazina yawe bwite No no icyo gihe nitabwe icyo gihe nitabwe Okay ni sinu munya gitugu cyane icyo gihe nitabwe n'umukobwa kwanza koresha Charles se mu kazi urumva byashoboka urumva icyo gihe nitabwe n'umukobwa nawe ebana ni mu kitoze urumva igiki abarabizi jamba nganiza abantu bakura bazindi cyo mu kamiye ariko umve ngo igihe cyarageze ndi turi ngende icara ndasetoringa ubwo nabaga ndi kumwe na genge ariko atakira hirya naje natakira hino nkavuga ati mpano urabuvuga hano ndyamanya kanimero ka Filipita bumukubitira na wari hirya gusa ikintu ngenda bakundi nuko nta wagerageje kumpamagara barakaryamanya narakwandikiye koye kuri WhatsApp kwandika nimero ya wose ni iranimero tuzi ira yanditse ngo subscribe turi kuri the channel iriho subscribe arasta wa no no nta na WhatsApp ngira ni butaru nabizi iyo ngiyo rero iki gihe ntago ariwe wayitabaga abana ni nka rya rugo wow Mani ni 2021 na kabiri gutya. Ewe ubwo wavuganye na secretary. Aha. Ah, ibintu byararyo. None nakwandikiye rega nakwandikiye. Yego man. Ariko man kwandika ntago ari uburyo bwiza bwa communication. Ariko sereka mbabaze ikibazo. Abo bantu bose mwandikiraga nabo mwahamagara. Muri bo hari ufite radio cyangwa televiziyo? Muri bo. Hari ufite radio cyangwa televiziyo? Bafite ibinyamakuru, bafite ama YouTube channel. Namwe musigaye muyifite. Ubwo namwe bana bagiye kujya babahamagara. Ngiye ndingagara ubu ntacyo. Kera mwavugana. Ni sawa cyane. Abantu bahubwo ntago twabare ntago twasoza. Kandi n'amasaha ndabona yagiye byatari. Ngira ngo wenda turaza kugenda tugana no ku musozo Peter kubera ko hari cyane n'abandi batumira kwa kana masaro ditwanagerere sasita rikabari barihangana abantu ni fresh gusa nyine ikintu gihari ratabori kuri kana buri ngune ukumva cyane n'abandi batumirwa iburiya buri kintu cyose kigomba kugira inzira kizacamo nyine ahubwo we dusoze ko bavuga ko bimeze neza ahubwo tuvuge kuri projet z'abantu bayikomeze banazishake yego bazirebe bazigere wari benshi ibintu burusho kugenda neza hari yo track mwakubitagaho freestyle iyo ukarisohoye bya ahubwo tiye gusohora bahita gukaba bahita gukaba kabisa kabisa ubwo nayo iriho izasohoka ryari kabisa ubwo nayo iriho izasohoka ryari babare 2 weeks from now byumweru bibiri bishira bishaka gusohoka before
ariko 2 weeks from now niyo maximum tura dropinga ikindi ni kwa kubaziburira tugenda tubanaririza ibintu muri bwa buryo bwacu busekeje ikindi ni ukugumya abaturiye ba Canada dukunda urumva ni buri kano na buri nguni no kuri kwa kandi mukamenya yuko uyu muvandimwe ari singo searching se so hari umukobwa uri out there ufite amafaranga ye yaza akamurongora Eh, unaga ushaka ufite amafaranga wowe urayifite? Sikomani ko dutuza wabyemeraga. Umva nyine kakubwira. Urumva? Nakubeshaka. Eh, nawe afite azi. Ikindi nakora buse se gusezera. Nashimira abanyarwanda batugira icyizere. Urumva? Nababyeyi bansupportinze from the day one. Nubaka kanya nubwo nabivamo akakanya nkajya kwiba banza bansupportinga nabonye ari abantu banjye. Kwiba kandi itegeko kumvisha level y'ababyeyi banjye bariho. Ndashima Imana nge nta nababyeyi ngi ibintu simba nkibirimo. Ikindi nashimira umuntu sinjya ndekera kumushimira. Umuntu bita Manibu. Umuniga bita Breze ukora kuri BTN right now. Umuntu bita uwanyinjije mu mafilime bita Israel. Izo nizo mfite. Umu direct. Abantu ni bantu nshimira urumva abandi bose ni ba Filipita babaraho amatelefone bayahaye abasekirite. Ako Filipita bakambwe man Filip uyu umuntu akuvuza urababara. Oya. Man barambwiye ngo ugivuga ibintu byose ati na Filipita nacano barazisi. Jewe ntago muramvuga se ntago muramvugaho nyine twaranoniraga duca ku ruhande tukagati umuvandimwe ushaka kubita kunyama ya no nje se naranabyumvisha ya ngize namahirwe ngabimenya ko wanamvuze naranaguca nyine nico ntuyisi ngaramvuze ntuyisi oya ari bavuga ko mwituzisiba ngo ne fa ngo se ninde wabivuze tubwire ko umuntu nayisibiye urugero rwa ruganda nyine rurimo umwa niyago nukubeshye niyago niyago Yago yaramvuze ndayisiba. Igarukiteze. Ese simwe mwasibya yago umuntu umwe. No nawe yahise atwishura. Nawe yahise atwishura none. Aga siwe wasibya yago. Nzakwigarura ariko. Abayuda. No nawe yahise atwishura. Nawe yahise atwishura. Nyine nigirase. Ubu bazavuga ko n'imiziki yari ngiye itera umwako. Ese imiziki yari kibazo ifite? Kandi Peter. Bretse gato reka dukomeze. Mwebwe ni mugende. Mugire ibisobanuro. Yego. Peter umeze neza rero. Sa murakoze. Reka tugaruke. Don't choose live.